ntago njya nca ku ruhande kuko iyo tuvuga tuba twubaka njyewe nzahorana nabivuga buriya niba natwe tuva hano tukajya gushaka ubuzima hanze cyangwa se niburaya twita ngo twipira bafite abayitrange njyewe numva kwanza njyewe mbyita ikosa kuko nkuko ante arabimbajije neza iyo pressure twari tuyifite utangiye muri tenseri gukina Intercell yari ekipe wenda nakwita ni ekipe nkuru ariko wenda bitewe na mikoro n'ibintu nk'ibyo ariko nabo ntibaburagamo itaburaga abazahirwa ko ni ekipe yo ku mupaka umuzahirwa mwisi kumari yuzi gukina umupira wakabasha na virunga yagomba kuza muri ntago byaburaga ariko byaradufashije twebwe n'ibintu nshimira imana kuko ndabyibuka buretse na Intercell nza no muri Rayon Sports ari harimo bakase harimo bakidega nibwo ko baguhinduriye umwanya ujya gukina nk'umuwinga na kuri karindwi kubera ko bakarisa kase akina ku mwanya wawe ariko byamaga mu cyo yuko ngomba gukora kwanza nkabanza nkaba muri nyibutse mukuru wawe sibo depute depute ngo mu masezerano yashyizemo ko ugomba kujya ubanzamo bien sûr kuko nkawe w'umwana ntiwari kubishobora ntiwari kubimenya oya mu masezerano ya Rayon Sports ngo harimo kudambura oya nagomba kubanza igihe cyose numva mfite ingufu wakombye muzima so urumva mu by'ukuri ibyo bintu bya even no muri national team byaradufashije cyane kuko wabwe nibyo nyambwira nk'abari umuntu abanjye bari inyuma yanjye ntago twumvaga ko tugomba twashakaga kubanza kuba muri ekipe ugakora nizo antrenema ugasa nk'uwiga ugakora nizo antrenema ukumva urishimye ndibuka nza no muri national batuzanyemo na ba migi muri batoya kuza gufasha antrenema ariko ntabwo twe twari tuje gukina nk'abakinnyi ko hari abakongwe bamenye natwe yari oneri yonyine gusa abaduhamagaye mu Mavubi tujye gufasha antrenema tukabyishimira so urumva rero ni ibintu byagiye biduha ingufu bikadufasha natwe tukabasha gukora dufite n'abandi twigiraho kuko ntibaza kubeshe mu buzima iyo ushaka kumenya ugomba kubanza kumenya ko ntacyo uzi ahubwo ukiga dufite abantu batwigisha twari dufite abaganga ubona kabisa uvuga uti ewa ahangaha aho byarakoreye kuba agiye nasiyonali usanga mukuru wa Isibo Abdul gusa ariko nayo yari challenge kuko akenshi hari n'igihe wasangaga dukina ku mwanya nibuka bana kubanza mu bakubanje imbere ya Sibo yakinnye kuri kabiri arwambwiye ati twabikoze tubishaka nakora amakosa mukuru wa muri inyuma aramukosora kuko urumva wakina akarindwi muri reyo oya nawe ndamushimira cyane arwambwiye imbere ya Sibo ukina kabiri kugira ngo amakosa uri bukoreye kuri wari ndamushimira cyane ni grand frère ariko nawe no kugeza n'uyu munsi ibintu byinshi muri football ndabimukesha kuko twaganiraga nk'aba sportif anta umuje ako kantu wowe na migi n'abandi bana bajyaga mu Mavubi bishimiye gusa guhamagarwa gusa kuba bashobora gukorana imyitozo na bakarekezi n'abandi none uyu munsi ararekarama kuki atabanjemo so ni urumva niwe bwa mbere ahamagaye mu Mavubi ararekarama kuba atabanjemo ni true story kuko ntibazakubeshe buriya high level muri football ni ugukinira ikipe y'igihugu so iyo ugezemo rero kwanza uvanyeho amafaranga uvanyeho ibyo ubona ibyishimo kuko ntago ari buri mukinnyi ari buri mukinnyi wese ushobora kubigira hari n'abakinnyi tuzi barangije umupira rwego rw'ejuru bakinnye mu makipe makuru ariko batigeze babona ayo mahirwe yo gukina mu kipe y'igihugu so ibyo bintu nk'uko natangiye mbivuga byaradufashije cyane gukina n'abantu n'ubundi baturusha kuko baratwigisha so akaba ari nayo uyu munsi ntabwo natinya kubivuga iyo urebye nka champion ntabwo ari mbi nubwo abantu wenda bavuga ngo byarahindutse nibyo koko ariko icyahindutse ni uko renje nazo dufite njyewe niba nagiye mbitangaho urugero cyane njye na Miki urabona Migi twatangiranye muri under 17 tujyana mu Mavubi ngumugize no kubera mu Bufaransa mwembi ni mu mujyi wa Metz ntabwo twabuze twari ahantu bita Le Havre ariko umuntu watujyanye yaradusumbuwe mu kuntu ariko byageze aho bigenda neza urwo rugero rutanga
niba njyewe na Migi twarakuranye tukaba tuziranye njye nta kintu nakwigisha Migi nanjye ntacyo yanyigisha kuko usanga akenshi stile yanjye arayizi muzanye kuri byinshi eh nanjye stile ye ndayizi no ngo no gukinana anyataka cyangwa njye mwataka samuha ubishobora cyangwa se nawe ukamworohera kumfata ariko nk'iyo uhuye n'izindi challenge bigufasha gukora urumva kuko ntibazakubeshe ubundi uburetse ahanga harimwe na rimwe nyambibona ariko mu bindi bihugu cyangwa kuri experience fit mu etranger ubundi ntago yicara kuri bench aha ubwo uje hano ushaka kubaza ibiri zidakinisha abanyamahanga ape na police ariko se izibakinisha bo abo bono bona ariko dukwiriye cyangwa nibo uzi wabonye bo abahari kuko impamvu ushaka kubivuga abakinnyi b'inyenyeri benshi ni abanyarwanda oya abahari ntabwo nabanenga ariko ntabwo bihagije ye oya nyine ngo arashaka kuvuga ngo byakabaye byiza ari beza kurusha abahari abanyarwanda kuburyo wowe abanyarwanda ucyari kuri benshi uva ngo arandusha ariko wijya kuri benshi uhigima nubwo mbanziriza mukora umunyamahanga ntandusha nange ibyo bintu narabipinze cyane niba uri umunyarwanda hari unavuga ati rwose umunyamahanga ndabyemera arandusha reka nicare nituriza ahubwo rwose iminota 30 ya nyuma 42 kina hacyo bintwaye mu gihe yarushye ariko ikibazo uyu munsi biragoranye kumwira ngo umunyamahanga uhari kwicaza umunyarwanda ngo anyurwe umunyamahanga unyicaje arandusha wangira n'ikintu navuze buriya mu buzima ushobora no kutagira abanyamahanga benshi ariko n'abandi babiri ubivuze neza uyu munsi icyo kintu naragipinze nabivuze nibongera abanyamahanga bahari se batanu ntiturabona batanu beza barongera biki icyo wenda mbaza Haruna aze kugikomoza Haruna tubwire twagira bake beza mbere ko twabaga dufite abanyamahanga benshi n'abanyarwanda benshi impamvu nyashyigikiye ko ubundi mu kibuga hakagiyemo abanyamahanga bashoboye niyo bajya muri 11 niyo impamvu uyu munsi urabyibuka ko uzamuka ko ndakwibuka kura ku academy academy ka hano ndakwibuka n'abamike twazaga kubareba mwazamutse hari ama junior hari ama cadre urabizi ko junior yabanzagamo uyu munsi nta junior nta minime nta kade deuxième division zirabaye abaye ziraho ngaho kuri mita abanyamahanga muri champion si ikibazo gikomeye si kimwe mu bintu bituma wenda ni ikibazo kuko wenda na bagenzi banjye cyangwa na umuntu wanjye babyumve buriya igihe cyose ubugomba kugira umuntu ugwa challenge mu buzima kugira ngo utere imbere umva naho kuvuga ngo abanyamahanga football buriya nicyo nyikundira football ntabwira abanura buri muntu wese ubundi akina umupira kandi mu kibuga n'umucamanza mwiza buri ibyo wakora byose wakwita pa ukabyira abantu ukavuga amagambo menshi ariko performance niyo ikugaragaza ariko njye ku bwanjye na wenda ntago ariko kazi nkora ariko twari dukwiye kubagira benshi cyane biruta nuko tunabitekereza none wewe nazo wankurugira cyo dufite kimwe benshi kandi nawe bake dufite badashoboye oya ngewe nibyo natangiye nkubwira aho wari uvuze akantu keza uvuga ngo niyo twagira bake nubwo baba babiri beza bakora itandukaniro kurusha kugira 10 erega ngewe iza mu rungu hari ikintu karuzungu ndimo ndavuga kazungu wenda acyumve nanye ntago nanze ko baba bake haru ariko uragira bake abanyarwanda barava ndaguha urugero uyu munsi nturimo ntufite imyaka 5 cyangwa 6 muri kariyeri ibaze ko na n'ubu nta munyarwanda uri ku rwego rwawe cyangwa urwego rwa muhajiri nta n'uwo duteganya mu bari inyuma none se turagabanya abanyamahanga muri shampiyona yacu undi munyarwanda uri inyuma yanyu ninde bo ndakeka na bari kumva ata ntabwo arabyumva neza ndimo ndabyumva kazi ntabwo arabyumva urugero rwoshye ntuba muri gorira gorira gusa abanyamahanga 13 nta n'umwe wavuga ni intangarugero 13 none se ubwo niba yiha 20 izane nk'abifite nanone harundi cyavuga nanjye nemera ni kimwe tubanze tuzane abo bake beza basanga bahe noneho hari abanyarwanda bahari se haruna niyo unyumve tubone gusaba Ferwafa ngo twongere umubare nayo izabona itandukaniro ba abanyamahanga 5 dufite barakora itandukaniro nge namubajije kazi nkwibariza akabazo kamwe ba nimero 3 beza mu Rwanda n'abahe ba nimero 3 beza dufite mu Rwanda nibande Sabanyarwanda se nyine ni bande ni ba Christian ni Christian ni ba Claude babiri
abandi beza nabari turozo ruwamukura batatu twibukiranye Eric wa Kiyovu Eric uriyo kuri gato bya nuwejo se zimwe mu kicoro cyangwa ariko cyo nshakwerekana dufite champion amakipe 16 none se banemero gatatu batatu bonyine baraza guhaza ayo makipe kuko icyo ndimo nagaragaza ni iki sinanze ko abanyarwanda bahabwa umwanya ariko ikibazo ko turimo turarimita dufite abanyarwanda bahagije uyu munsi muhajira avuye muri polisi ariko polisi yabuzo ndi nimero ntabwo urumva harundi uri mu gihugu ntabwo turumvikana ntabwo turumvikana ntidufite abanyarwanda bahagije ariko dufite n'abanyamahanga babaswa kamwonesha iryo jambo ryoroshye dufite none igisubizo kizava he dufite abanyarwanda badahagije uzi igisubizo tukagira abanyamahanga bigurisha reka mbaze Haruna wigeze ubona igihe cyawe abanyamahanga batega indege bakaza mu Rwanda kwigurisha babitoza kumumena ikipe zikagatoragura kumumena reka mbaze Haruna kazura kambaze Haruna kanu gato nuko abizi haza gatahita simura amavuye muri Goromaya n'umukinnyi ukomeye haje Tabura Abubakari yakinaga ibugande tugezaho abakinnyi batega indege ngiye nibariza Haruna kanu gato wabaye muri Tanzania urayizi cyane kuturusha abakinnyi bose bazaga muri Simba na Yanga babaga ari beza oya kuba beza buriya nta nubwo abakinnyi bose bakwiye kuba beza cyane ariko icyo umuntu avuga ni yo different umuntu akora yego kuko aha ni ikibazo gikunda ariko bisobanure neza reka dusobanure floppinga ari umukinnyi wavuye hanazwi yes nabyo bine ntabwo aruza yigurisha nk'ibi byacu oya ubundi ubungu bisi kwisi ibintu byaroroshye ugura umukinnyi ufite address uzahavuye uzi ibyo yakoraga cyangwa se naho yakinaga ni ibintu byoroshye ariko icyo ngiye nashaka kuvuga ni kimwe buna rimwe na rimwe tunakora amakosa wenda ababishinzwe cyangwa se n'ababikora babyumve ntago umuntu arekirita gusa kubera ko yarekirise ahubwo umuntu ashaka umukinnyi cyangwa se akagura umukinnyi bitewe naho abona afite ikibazo muri ekipe yiwe aho mukeneye so rero fanseri nyine umediateri niwe ntamuzana so rero kesho usanga umuntu ngo kubera ko ngo fulani ugasanga umuntu aguza umuntu ariko adakeneye rimwe na rimwe n'igihe tunarenganya n'umukinnyi ariko ugasanga wanguze nzi kugiye kunkinisha kumbe muri programu zawe no muri gahunda zawe ntabwo ndimo uwo mwanya harundi kandi nibaza kubeshe n'ejo twarabiganiye twarahura bizi umukinnyi igihe cyose atabonye match kabe nubwo buri Cristiano Ronaldo kabe nubwo buri Messi iyo umaze igihe udakina byanga bikunze usubira inyuma ni ibintu niyo reality y'umupira ariko please ukina hari confidence ugira ukinjira no mu mukino umenye ibintu byinshi cyane ariko iyo uri hanze udakina ntibazakubeshe na confiance urayibura udusobanure neza imigurire y'abakinnyi ba Tanzania b'abanyamahanga nabo mu Rwanda ubigendanye ute ni ibintu ni nko kuva hano ugiye Burayi bihabanye ni cyo nashaka kumbwira ko turashaka kwigana Tanzania hanyuma utubwire ni nko kuva hano ugiye Burayi niba bavuga ngo yangizanye Aucho ntibatomboza baramuzi Simba bazanye Kanaka Chama avuye Zesco baramuzi none uyu munsi twe turazana abakinnyi batanazwa aho bavuye hari ekipe ifite ubushobozi bwo kugura Ride Aucho mu Rwanda usibye PR hari de ucho imbwe 8 by'amadorari. Ah ndashaka kubikwereka kazungu ari kintu rega. Amakipe mu Rwanda haruna. Ese nusaranze ko? Ese n'ubushobozi buhari. Icyo kintu ni kigihugu ko wangara. Ubushobozi. Ugura mu bushobozi bwawe nyine. Ubushobozi bishobora kuba wenda ikibazo ariko ntago nkeka ko dukenye cyane. Ah n'urugero naje kumuha. Ikibazo gihari. Ese umukinyi w'ikipe y'igihugu Burundi? Arahari muri Kiyovu. Abedi se umukinyi w'ikipe y'igihugu Burundi? Nka ikibazo gihari. Ni umukinyi dukeneye kugura. Ikibazo gihari. Uyu mukinyi ari Burundi, ari Bugande. Akina mu kipe nasionali reka tumugure ya ikibazo gihari ntabwo ari ku makipe ngiye ikibazo always nkishira kuba bishinzwe kuko niba wowe ushinzwe gushakira ikipe abakinnyi nibyo natangiye mvuga byaba byiza kurushaho ubazaniye umukinnyi umwe cyangwa babiri ukora itandukaniro ariko ku buryo na hahandi boss watanze ya amafaranga anyurwa azicara akavuga uti biraba bingana innocent azicara numwe mubarebwa nibyo bintu akavuga uti ebana rwose ntabwo amafaranga apfuye ubusa hacyo tugushinje kuko rimwe na rimwe hari n'igihe turenganya abantu ugasanga niba boss uyu munsi yatanze amafaranga ye
ejo muzani umuntu utamuha umusaruro udafasha ikipe azaguhandi ejo ntacyo uzazumubwira azaguhandi mafaranga eh n'umuntu twese tujya ku soko turaha tuzi ikintu ibintu bimera ushaka kujya ku soko ukagura nkavuka n'urugero iyo sanzi ryoshe n'umundi hahandu subirayo kubera kuba wakuye cyangwa samaronji wishimye cyangwa wanezerewe so rero icyo ni ikintu abantu bari bakwiye kwicara nabo bakabitekerezaho aba boss nubwo batanga amafaranga yabo nubwo abantu bakunda umupira ariko natwe tuba tugomba kubafasha nk'aba sportif uzana umuntu umwe cyangwa babiri bakuri tandukana itandukaniro kuri babandi bahari kuko ibyo biradufasha bikanafasha championnat yacu bikanafasha igihugu cyacu kuko n'ubundi abakinnyi b'ikipe y'igihugu bava muri championnat yacu so niyo mpamvu twari dukwiye kujya twitonda tukanabikora neza apana ngo fulani yanzaniye umukinnyi kubera ko tuziranye turabashuti anta ngo asanzwe abazana uzaryamo 200 urumva never niyo mpamvu wambashije Tanzania umuntu atega indege akava hano akajya ibajya no muri Amerika bajyayo iyo bashaka umuntu bajya kumurebayo baragenda barakurikirana eba habari abantu babishinzwe dushaka anta turabanza tumenye anta ni muntu ki ese hakina bimeze bite abona umwanya banzamo ko baturangiye ko ari umuhanga arakina bimeze bite ku buryo bajya gufata icyemezo cyo kuvuga ngo tugiye kumugura anta nuko baba bamaze gukora buri kintu cyose babizi neza ko ibintu tugiye gukora ntabwo twibeshye kuko nawe bakugura si ugutomboza bini kareb yarashyize ingenza cyane cyane baragukurikirana n'umugabo ufite amakamyo aza mu Rwanda naravuganaga nawe ntamuzi kugira ngo bavuge ngo turamugura n'umwana uzi umupira ukina muri EPR yambara umunani bafite amakuru afatika cyane cyane niyo mpamvu mvuga ngo turacyafite ikibazo niyo n'imigurire rero irwaye nk'ibyo twavugaga mbese abanyamahanga bizuba bakure bararambagizwa barakurikiranwa niyo mpamvu nanze urugero ngo mubakire mu bihugu duturanye bitworoheye witega ku rujya West Africa byikize bobos byaruhanga abanza muri Vipers byiba wenda Medi mukabiriza ajyayo bakine champion Vipers uhari ko ni umukino w'ikipe nasiyonali ubundi umukino ukina mu kipe y'igihugu ntabwo aba yoroshye anabanzamo ariko wenda hari igihe wavuga uti reka njyewe na namwirebere nyine ndebe uko bimeze ariko kumbwira ngo umwajenti ngo yamanuye umunani ngo bakuye Cameroon ngo bakuye muri Nigeria ntubazi ngo gusa nkuko ari ngo yatubwiye ko ngo bakomeye ari abahanga waya ibyo n'amakosa wenda ntago ndi bujajinga umuntu ariko niba dukeneye ko championnat itera imbere niba dukeneye gufasha igihugu cyacu abantu niba be serious ko nyenya mbivuga tuzana abakinnyi bazwi ni ukuvuga ngo byanga bikunze tuba tugomba kwemera amakosa ahubwo tukayakosora ni nayo mpamvu wenda n'abadukurikiranye cyangwa se batwumva ni byiza ko nta muntu ukurikira atabenefita mu buzima ariko ni byiza ko umuntu niba aguhaye icyizere nawe umusubiza ikindi kuko aba ari business uyu mupfunyikira